Shiramo umwanya intero intero dore kibazo kiri mu itorero cyangwa se kiri mu bakozi b'Imana Yesu ashimwe cyane amen bifungo rero bw'umuntu w'umukristo amen amen urabona aba bantu ni batatu kandi aba bagabo bafite ibitekerezo bigize ute bitandukanye ikibazo dufite mu itorero rero mureke ngibereke Yesu nashimwe cyane. Urabona uyu mugabo afite inda ariko iyi nda ye ireshya n'amaboko ye. Ndagaguseka. Amina? Uyu mugabo afite inda ariko ireshya n'amaboko ye. Ubwo buri wese atega amatwi kuko ndamubaza uruhande aherereye. Amen. Uyu mugabo wambaye amarinati w'umupetro afite inda ariko yasumbye amaboko ye muteze amatwi muri maso mu materane nari mvuze ngo uyu mugabo afite inda yasumbye amaboko ye inda yasumbye iki uyu mugabo witwa Dani afite inda ariko amaboko ye asumba inda nyarwanda muri kucyumva afite inda ariko amaboko ye asumba inda asumba iki muri aba bagabo ari uyu mugabo ufite inda ireshya n'amaboko ari n'uyu mugabo ufite inda yasumbye amaboko ari n'uyu mugabo ufite inda ariko amaboko asumba inda mwahitamo uwe mwahitamo uyu mugabo washyira hejuru murakoze cyane uwahitamo uyu mugabo ufite inda yasumbye amaboko n'imbe ninde wahitamo uyu mugabo ufite inda ariko amaboko asumbye inda ninde umwe mani ba mugisha ari na hitamo uyu mugisha ari na hitamo mugisha okay reka basobanure ikibazo rero kiri mu materaniro mu baririmbyi mu bakristo mu bayobozi uyu mugabo afite inda ariko inda afite ireshya n'amaboko ye bivuga ngo niba akora igihumbi ntabwo kirasaguka kuko kiresha n'indashya uyu mugabo azahora n'ibibazo nta mavuta yo kwisiga azagira uyu mugabo azahora n'amadeni ntabwo azashira kubera ko niyo yakorera bibiri ntabwo binyuze umuryango turi kumwe uyu mugabo ni wa mugabo uzahora n'iki abana babirukanye babuze amakayi ariko nibyo kurya afite ntibibahagije kuko inda ye ireshya n'amaboko ye mumubwire ngo amen amen ariko uyu afite inda yasumbye n'amaboko ye uyu mugabo ashinzwe kugenzura ibyo atakoze uyu mugabo ashinzwe kugenzura ingingo y'imari atazi ituruka uyu mugabo ashinzwe guhekenya umutungo ataciye kubera ko afite inda yasumbye iki muri mu mwuka uyu mugabo ufite inda yasumbye amaboko afite ikibazo gikomeye kuko abwiye ngo ntiyumve niyo umugiriye inama muratongana niyo mudatonganya ari mu dutsiko kubera ko afite inda yasumbye iki nta n'umwe wamuhisemo uyu mugabo rero afite inda ariko amaboko yasumba bivuga ngo uyu mugabo yakoreye bibiri ntabwo abirya byose arya igihumbi akazigama igihumbi kuri ba akorera bibiri akarya icyatanu magana atanu akayashyira mu rutsinda igihe cyose afite sapoti yo gukemura ibibazo by'umugabo nicyo arimo arihumbi iyo wabwiriye inama yo gukora mubwira ngo bari kubosha kandi ndakubwira ngo koresha imbaraga ufite ugifite umwanya ugifite ubushobozi ugifite
Yesu urashimwe cyane. Jewe nigiriye inama ndavuga ndi mu buzima bwanjye bwa buri munsi ndakazi kabaho nakora. Amen. Umbwira ngo tujya kuvidura tuwarete twagenda. Umbwira ngo tujya kubumba amatafari ndi tayari. Umbwira ngo dufate icyate duhinde ndi tayari. Kubera ko hari ibyo ngeneye, hari n'ibyo abana bakeneye, hari n'ibyo umugore akeneye, hari n'igitoro gikeneye. Kandi ntabwo dukwiye kwicara mu itorero tudafite ibyo dukoreramo. Yesu ashimwe cyane. Iyi nzu ni yacu, sifite nyirayo, yayishoyeho amafaranga, ntikeneye kwishyurwa, none nitudakora izishyurwa nani. Amen. Ingoma ni isaza izishyurwa nani, izagurwa nani. Amen. Ni maso se. Kibyuma byacecetse biragaruka mu rusengero bigaruwe nanjye kandi mudashaka gukora. Bwira mugenzi wawe ngo kwizera kutagira imirimo kugapfunze. Haleluya. Amen. Namura amaboko. Haleluya. Amen. Ndabashishikariza rero kugira inda ndoya mukagira amaboko maremare. Ariko by'umwihariko ngiye kubasaba iki kintu kimwe. Kera twigirizaga ubusa tugakusanya ya amafaranga twari tugakwiye kurya muri iyo minsi itatu tugiye kwiyuzuza, tukaraba umuntu ufite ikibazo gikomeye tukayamuhereza akamutunga icyumweru. Imana ikatunezerwa tukumva tuguwe neza kandi tukabona n'amafaranga menshi. Amen. Amen. Icyo gihumbi cyawe ushinjimira wumva ko utagikoraho ngo gikorere Imana, uzakirya uri kururumba ntikizaguhaza, uzahora n'amaganya adashira. Ariko njye ndakubwiza ukwiyo nkoresheje igihumbi ngomba kunguka bitanu. Niyo nakunguka bitanu nabona bitatu, ariko mvuga ngo cya gihumbi cyanjye kibyaye bibiri. Amen. Ntukavuge ngo kwandarura ry'ibiro bitatu gabanyaho kimwe ibye bibiri kindi kibwizane mu nzu y'Imana. Iyi myenda ubona iri hano irameswa. Ibi byose ubona birameswa. Ariko si bizameseshwa iki utakoze. Ese ashimo cyane. Biramugenda ngo tangire ukore. Tangire ukore. Tangire ubwirute. Ukore. Ugiye gusenga Imana. Ugiye gusenga Imana.